Zimwe mu ndirimbo z'umuhanzi Kizito Mihigo zacurangwaga mu rugo kwa nyina umubyara i Kanombe mu mujyi wa Kigali, hari mu muhango wo gusezera kuri uyu muhanzi w'icyamamare. Mu marira, intimba n'agahinda, abakirisitu bacishagamo n'amasengesho asabira Kizito Mihigo iruhuko ridashira. Twongere umwami w'abana amashyi kuko yahaye Kizito icyicaro n'ijuru ishobora kwasamo ari kumwe n'abamarayika. Kuri paruwasi gatolika ya Ndera niho habereye igitambo cya Eucharistia giherekeza gikristo umuhanzi Kizito Mihigo. Imbaga yari yakubise kiliziya yuzuye, abandi banyagirirwa ku mbaraza. Umuhango wo gusezera kuri uyu muhanzi waranzwe n'amagambo arati ibigwi n'ubutwari bya Kizito Mihigo ku bavandimwe abo babanye mu bundi buzima n'abakristo muri rusange. Ni umuhango padiri yavuze ko bamwe bari batangiye gucira urubanza Kizito Mihigo ko atagaherekejwe bya gikristo kubera uburyo urupfu rwe rwamenyekanyemo, ariko padiri yabibukije ko kiliziya ari umubyeyi kandi ko atari umwanya wo guca imanza. Uyu munsi rero ni umunsi wo gutuza, si umunsi wo guca imanza, si umwanya wo kujya impaka z'urudaca, ni umwanya wo kwegerana, ni umwanya wo gusenga, ni umwanya wo kwihanganishanya bamwe ku bandi, kuko twese turashavuye, ariko by'umwihariko umubyeyi n'abavandimwe ba Kizito Mihigo. Nyina umubyara Madame Placide Iribagiza yashimye ababatabaye n'ababafashije mu bundi buryo, abasaba kumurekera rurema yamwisubije. Yamwisubije tukimukunze, tukimushaka, n'ikimenyimenyi namwe muteraniye hano murabigaragaza. Ndongera gushima kubimwishubije, akaba ari nayo mpamvu namwe mbasaba ngo abamukunda mwese nimumurekure, nanjye namurekuye, namuhaye Imana, twe kwisubiraho biratubohora. Madame Iribagiza kandi yibukije ko Kizito Mihigo mu gihe yari amaze ku isi yaranzwe n'ibikorwa by'urukundo no kwimika imbabazi mu mitima ya rubanda, asaba n'abasigaye ko byabuko. Twese yari yaradushishikarije gusaba imbabazi no kuzitanga, akadushishikariza urukundo. None nagira ngo guhera uyu munsi kuri iyi tariki, nk'abantu b'abakristo twabatijwe, tugerageze gutera intambwe y'urwo rukundo no gusaba imbabazi. Umwe mu banyeshuri bigaga muri seminari zo hanze avuga mu izina rya bagenzi be yavuze ko Kizito Mihigo hanze yo kubatoza ibikorwa bya kimuntu yanabafashaga mu bushobozi yari afite. Kizito Mihigo mubyeyi wacu ukaba n'umuvandimwe wacu icyarimwe, turagushimira ibyo wadufashije kuri roho ndetse no ku mubiri, cyane cyane mu gikorwa cy'urukundo wadukoreraga, kuba wadufasha kubona ibikoresho ndetse no kubona rimwe na rimwe itike y'indege. Umunyamakuru bwana John Williams Intwari yari inshuti y'akadasohoka ku muhanzi Kizito Mihigo yabwiye Ijwi rya Amerika ko isi hombye Intwari. Ni igihombo gikomeye, simbivuze kuba mbuze inshuti, ariko bye mu magambo magufi navuga ko ari sosiyete, ari abavandimwe n'inshuti, ari igihugu, ari Afurika, ari isi. Bivuze umuntu w'ingenzi, umuntu w'intwari, umuhanga, umunyakuri, umunyamahoro. Kizito Mihigo umuhanzi w'icyamamare mu Rwanda, ku munsi wo kumusezeraho abahanzi bagenzi be basaga n'abadahari. Hagaragaye abagera muri 4 barangajwe imbere n'umuhanzi w'icyamamare mu njyana yo hambere bwana Jean Baptiste Byumvuhoro w'i Buruseli mu Bubiligi. Ku muhanzi bwana Aimable Karasira akavuga ko ntawe yarenganya mu bataherekeje Kizito Mihigo, akabibumbira mu cyo yise munyangire. Munyangire ni ukuvuga iyo umuntu agiranye ikibazo n'inzego zikomeye, niba bavuze ko wari ugiye kugirana ikibazo n'umukuru w'igihugu, ikintu bitanga nta kindi. Abandi bantu nubwo bagukunda, nubwo babona ko harimo ibinyoma cyangwa bakabiduta, baranga bakigira ku ruhare, kuko bakubona nk'umuhanzi ujemo kano kanya akarikirana yakuzimwa ibitaramo, urumva. So je ntabwo nabarenganya, ngewe nuko narenze ibyo bintu, ndavuga reka nze n'ubundi nta n'ikindi kintu ntegereje. Ngewe mpamvu naje nkaha nibyo bindi ngo nikubise mu cyeba kitene n'intimba, sinzi ko nabikubwira. Bino bintu rero igihe wibaza niba Imana ikibaho, ese Imana iba mu Rwanda cyangwa ntabwo ikibaho? Niba iriho niyigaragaze, izahorere icyatumye cyose Kizito Mihigo abura ubuzima. Muri uyu muhango kandi Kizito Mihigo wigeze kuba afatwa n'ubutegetsi nk'umuhanzi w'ibihe byose, nta mutegetsi n'umwe wagaragaye mu bamuherekeje, ahubwo bamwe muri bo ku mbuga nkoranyambaga barahabwa urw'amenyo kubera amwe mu magambo afatwa nko gushinyaguranya kwigendera. Nta n'urwego rw'umutekano ruzwi rwahagaragaye muri uyu muhango, ni mu gihe urupfu rwe rwatangajwe kuri uyu wa mbere ari mu maboko y'inzego z'umutekano bivuga ko yiyahuye. Ni ingingo ikomeje kutavugwaho rumwe haba mu matsinda y'abantu ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Ari n'inkuru ziri gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga ko intandaro y'urupfu rwari indirimbo yise
igisobanuro cy'urupfu. Amakuru acicikana akavuga ko ubutegetsi butayishimiye. Jenoside yangize imfubyi ariko ntikanyibagiza abandi bantu nabo bababaye bazize urugomo rutizwe jenoside. Imiryango mpuzamahanga irengera uburenganzira bwa muntu yo ikomeje kotsa igitutu ubutegetsi bw'i Kigali ngo habe iperereza ryigenga rigaragaza icyateye urupfu rwa Kizito Mihigo. Kizito Mihigo apfuye afite imyaka 38 y'amavuko, azibukirwa cyane ku bihangano bibumbatiye insanganyamatsiko z'ubumwe n'ubwiyunge n'izihimbaza Imana. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali.